Nsanga atari umwizerwa, amafaranga ndayabloka. Siko bimeze? Nta kibazo. Yeah, kandi icyombo wisanzuye. Yes. Nimero yanjye urayifite, ugize ikibazo wajya umpamagara ukambwira. Niba utarindiriye gushaka amafaranga n'ibiki n'ibiki, nta kuntu washaka umuterankunga akaza kwishyura ukaza kwiga? Mana yanjye, ako nawe ibintu ntukajya unsetsa. Gusa umuterankunga naba nahuriye na kubizi ko nirirwa muri uru rugo, mama wawe kubizi ko nsohotse yanyica, urumva nakureye umuterankunga? Wowe Ariko ntacyo. Rwanya Kariza, niwe wa mbere wita ibindi byose, ntacyo bimbwiye. Amafaranga ngomba kuba nyabonye. Uriya mwana ari uhurira cyangwa ntabwo ubizi? Yes, bashyizeho 1 miliyoni kugira ngo mukomeze mumurere. Hari ikibazo se gihari? Urumva ashobora kumumaza igihe kingana iki se? Reka Maze iminsi mumaranye igihe kingana iki se, ku buryo nshobora kugira ibyo natakaje? Ah, kumbi ajya nkubwiye ko uriya mafaranga atari iyo kugaruza ibyo watakaje cyangwa se ayo dépenses umurere. Ariko ngomba kuyamurera.